reka tubasuhuze tubifurize aho muri hose gukomeza kugubwa neza kandi no gukomeza gufatana mu mugongo duhumuriza ababuze aba mu genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Muri uyu mwanya mu iki kiganiro impamba y'ubumenyi tugiye kuganira ku gitabo kirimo kwandikwa ndetse rwose kiri hafi kugera ku isoko cyandikwa na senateur Mugesera Antoine yakise amateka genocide yakorewe abatutsi mu cyahoze ari commune Runyinya aho ni mu majyepfo uyu munsi wa none mu karere ka Huye. Turi kumwe nawe rero muri iki kiganiro ikaze mu kiganiro urakoze ubanimwe abantu bakuzi nk'umwanditsi w'amateka y'u Rwanda muri rusange uyu munsi kuki amateka mu cyahoze ari commune Runyinya kuki ucyaza ikomine runyi impamvu nyinshi impamvu ya mbere amateka yaho ntazwi kandi amateka aremereye cyane harimo hantu mu Rwanda haguye abatutsi benshi ntibizwi tubasha ko bimenyekana nabyo bakamenyekana si umubare nk'umubare nuko ubona ari amateka yaho ntazwi cya kabiri tubashaka kuvuga no kumenyesha abantu uko amateka yagenze uko jenoside yagenze n'amateka yaho bakamenya gitekereza kwandika igitabo umva gashaka ko kwandikira abantu baho ntibira amateka mwabayemo mbere ya jenoside muri jenoside yenda mushobora kujya mukiyubaka kandi bazibaka koko twajaga rero kwireba uko amateka yagenze ukaza no kwaguye bya jenoside ukaza no n'ibyo by'uko haguye abantu benshi batazwi nabyo tukabivuga tubashaka kubabona mu bwigunge nabo bakamenyekana yego na amateka ni igitabo kirimo ibice nka bitatu ariko reka mpere ku gice cy'amateka muri iki gice cy'amateka mugaruka cyane cyane ku mibanire yaranze abari batuye muri ako gace aho mwita Ikarama ku gace ka Nyaruguru ndetse mukavuga n'ubutwari bw'abantu b'Inyaruguru birahurira hehe ni insanganyamatsiko nkuru mugamije kuvugaho ya jenoside aho bihurira muhabwa amateka aho yaho mu kwerekana ko abavuga ko abantu barafite inzangano karande no kubahinyuza ukabereka uko abantu babanye aho hantu Ikarama aho muri runyinya hahoze ari ahantu hitwa muri Nyaruguru ukabwira amateka ya Nyaruguru ukabwira ukuntu Nyaruguru ari izina ryari ry'ingabo hari ingabo zitwaga Nyaruguru n'ahandi zarahabaga burya Mbejuru nayo Mbejuru ni izina ry'ingabo Ndara ni izina ry'ingabo hari ahantu henshi hagiye haba amazina y'ingabo akitirwa akarere ubu rero hari igice buriya cyagiye muri Gikongoro hari n'ikintu cyaje muri Huye kera bahitaga muri Butare cyatangiye ubundi cya gice kimwe cya Nyaruguru turashaka ko abo rero bose izo ngabo zabagamo abahutu zabagamo abatutsi zabagamo abatwa hari yewe n'imitwe yihariye wabonaga irimo abahutu bakabaye ari bo bayobora ariko na benshi bari abahebyi bari abahutu b'abagesera kandi bari intwari ukabona hari imitwe y'abatwa hakajya ari imitwe y'abatutsi hari umutwe umwe witwaga Jowo bari mu batutsi hakajya n'indi bose bahuriyemo niyo yari myinshi bagahuriramo ariko rero abo bantu bajyaga ku rugamba hamwe bagasangira iyo abantu bagiye ku rugamba mwese muratabarana musangira kabisi n'agahiye ukomeretse muramuheka ntuvuga ngo uyu ni umuhutu n'uvuga ngo uyu ni umutwa nawe ukomeretse baraguheka bakagutwara abantu rero iyo mwajyanye ku rugamba musigarana akantu k'ubumwe kuvuga ngo ntiwamusuzugura mwatabaranye n'ubu buzayibona abantu bajyanye ku rugamba baruhane kuko basangiye akabisi n'agahiye kuko basangiye amateka kuko barafatanyije kuba bara n'impamba ye mukafashanya kuko icyo gihe nta gukika zabagaho ntaki watungwaga n'ibijyanye bigushiriyeho undi akagufasha abo bagiye bagarutse barabana bakabiraga n'abana babo hanyuma muri iki gice wise igice cy'amateka uvuga ko ibyo kwitwa abahutu abatutsi n'abatwa byaje nyuma abana badukurikije ashobora kuvuga ati mumbareze ngo mbere ubundi bitwaga iki abantu ubundi so byaje nyuma n'ubundi mbese abantu bagutse bitwa abahutu cyangwa abatutsi abantu baremwe niba mwemera kurema bitwa abahutu cyangwa abatutsi bitwaga imiryango yabo bitwaga abazigaba bitwaga abagesera bitwaga abakono bitwaga ababanda bitwaga muri nyaruguru bitwaga abasinga hari n'abasinga benshi cyane muri nyaruguru bitwaga abakobwa benshi muri nyaruguru bitwaga imiryango yabo ibyo mutumije n'ubundi muri kinyarwanda cya 13 na 17 rero ubundi ubona ko abantu babari ko abahutu hanyuma abantu bagendaga ku moko yabo amoko ya gakondo abasinga aberekanaka abanaba tubutubije n'ubundi tubutubije ndavuga iryo zina nta hantu waguye abantu bitwa abahutu nta hantu abantu baguye bitwa abatutsi
ayomazina yombi nayo mu Rwanda bayaremeye mu Rwanda hano tuzashaka inyuma yabo mu Rwanda ayomazina ntabo niba haraho wagiye baba kuko abazungu bahimbaga baguye hano bari badafite ayomazina nta naho mwabuye mu Rwanda bari kubyitwa rero biza gute kwitwa kwitwa Abatutsi iso sosiyete no kuvuga umuryango w'abantu barimo urakuru iyo ukuze ukagira ibintu bibaranga ugabyiharira wabona ari wowe ufite wenyine bakaguha izina rikuranga n'ibyo urimo bakavuga ati ni ahawe iri zina Abatutsi bijyanye n'izina ryo korora inka Abahutu ni abantu basanzwe nabaye muri Congo baza ngungu muri ba Congo n'abantu ijambo putu Abahutu birahari bivuga umukene ntabwo bivuga ubwoko bivuga tribu ntibivuga clan ibi by'amoko bivuga umukene mu ibari nabwiye nanahungiyeho muri 90 nti Umuhutu bivuga umukene bati turi mu mpikimenyezo batuza muri bibiliya ahubwo ngo hahirwa abakene batuza sanga muri bibiliya kera yanditswe mu kinyejana cya 16 putu bivuga umukene ngo hahirwa abakene putu nasanga putu bivuga umukene umutwe wa niki hanyuma se biza kuba impamvu yo gushyamirana yo gukimbirana bigenze biti n'uburuzi ni ibintu by'ubukoro nibyo bije rubundi abakoro nibo baje bavuga ngo ntimuba hamwe ntimuri bamwe ntimuteye bimwe ariko abanyarwanda biyita abahutu biyita abatutsi biyita abatwa ntibari bazi ibyo ngibyo bavuga ko ari mu Rwanda ari abanyarwanda ko bavuga ngo bapfuye hanaha ayo mazina abanyarwanda bayihaye ubwo nibo bayihimbiye sinabazungu bayibihimbiye ariko ntibavuga ngo uri umuhutu kuko waguye aha uri umututsi kuko waguye aha uri umutwa kuko waguye aha ibyo ntibari babize abanyarwanda ibyo biyise ayo mazina badakurikije ibyo byo kuvuga ngo waguye aha bitwa aha bameze batyo ariko bahisemo bayise bahereye ku mibereho yabo ko bari batuye batubwuti uyu nguyu ubwo ameze kuri yatumwishe bitubwize mu gitabo uvuga ko ibyo byiciro byombi byari bifunguye byafunguye no gushaka kuvuga iki umuntu ashobora kuba umututsi umuntu ashobora kuba umuhutu umuntu ashobora kuba umututsi ni ibintu bya yewe nawe abantu ubona ntibizagushuke n'amasura njya n'abantu benshi aba rwose mu muhanda ugenda ureba iyo ushushe n'ugira utyo ugakuraho agakungugu ku gisekuru cya gatandatu kandi ngo wari umututsi uyu nguyu ukabona ku gisekuru cya gatandatu ni umuhutu ibintu birakura rwose bagendaga bakura biterwa n'ibintu byinshi ngiye muri urwo rwego rwitwaye rutya rutuzwe n'ibintu ugendera kuri ibi uhinduka ubwo mugashingirana mugashakana mugatabarana mukabavanwe karangira biraba kugira ngo n'amasura biraba kubeshya niba kubeshya nawe ushatse wahise abanyarwanda bari babizi n'inka barahinduraga isura ukavuga ngo inka tuzayigira inyambo ukayishaka iki ushatse ko umugore wawe azabya abana basaba atyo ushatse wamushingira umwana wamushingira umuntu umeze atya akamenya ukamushingira umeze atya ku nshuro ya gatatu abana baba kushaka ko bishatse isura iki bahera uko ushatse isura ntizagushuke niwo ntizagushuke yego rwose ringira ngo n'abadukurikiye babyumve nicyo mwashatse kuvuga muri iki gitabo hanyuma barahindura abantu n'amoko yanga asanzwe y'abagese bazigabo n'abakobwa nayo yarahindukaga niyo warahinduka ushobora kujya ahantu uvuye ahantu iwanyu muri Nyaruguru wagera mu Buganza ugasanga umuryango waho ukomeye ni Abega cyangwa ni Abanyiginya cyangwa ni Abagesera ukinange ni Umugesera bakakwakira ibyo wanyu by'ubwoko bwawe wari ufite ubwoko bwa gakondo bwacu ukabyibagirwa ukabona ukaba uwabo cyangwa wajya kwa kwashobora cyangwa kujya ahantu ushaka amaboko ukaba ugafata ubwoko bwawe none honorable mu gitabo cyanyu muravuga ku nka cyane ariko badukurikiye mbabwire ko muri iki gitabo muvuga ko Nyaruguru ni agace kabayemo inka cyane ngira ngo ariko nubwo mubivuga ndagaruka mu mateka mukavuga ngo inka si za nyirarucyaba cyangwa gihanga ibyo ni imigani abantu ko bavuga ngo ni gihanga cyahanze inka n'ingoma mubihakanye muti reka niko yari imigani abantu bihimbiye kugira ngo barebe uko bibonde gisubizo ibyo ni ibyo rwo n'ibyo gucuza kwabwenge byaje vuba inka ni nkuru mu Rwanda inka ni nkuru mu mahanga ye urana maruka uwe muri akakare turimo karimo inka kagera muri Afrika epfo muri Afrika epfo muri Malawi muri Mozambique muri ibihugu byose bya Afrika ya majyepfo byose bituzi inka nkizo dufite kandi bazi habere batutsi kandi sabatutsi inka ni nkuru muri Afrika aka gace karimo ka Afrika y'uburengerazuba y'uburasirazuba kose karimo inka na Marawi uzajyeyo na Afurika GCD zirahari abazuru borora inka
harani ba kumi tonto ba vita tonto na mo borori kandi wajia kumi na kabatu na mo borori ni zazaru borori alikuwa na zote zina zibuanga alikuwa na habari kwa watu sasa zisani jamii ngani muru muru wa ngani muru watu sio kwa zigi zumuuk na wazitunze wazi jamu wali wajamu bila ni muru kusha watu sini watu sini wewe juu kumbuki juu ijamu watu alikuwa na zazaru zazaru sila walo tu bokuru ngani muru chaji. Nous avons tiré jana cha. Hier ça t'arrive quand ça zire han. Mula Afrique, nous mourons quoi, nous avons nous avons tiré, voilà c'est bon. Il est comme un truc, tu vas le connais. Harry Harwa onye, aminuinga, ah Harwa inga. Chere ambere Jesu, ye cha Jesu. Quand il dit quoi, tu sais, moi tu captes jamais t'arrive quoi, inu, ye cha Jesu. Harwa Harry Harwa non, tu vois. Ni va beaucoup, Harry Harry Harwa Harwa tu y. Nawari yangu ni mitu kwa kabatu ni mitu kwa kabatu tu. Nawa mashaa wari yangu ni mitu kwa kabatu yangu watu tu. Ijo dawa yangu ma yangu mabara wa nubara honga wa makabu wa china wa wanda wanda makabu wa chana wa makabu wa chana wa. Sindi kona dori yiji taka umutu tu. Abya hivitaraza jarumu kwa kumi ya gati ya kaka. Akuna haja na kwa wana umutu tu ni video dogo ni kumi bora. Chama ma yangu baisho ndiyo. Hanyuma rero nabadukurikiye na amateka genocide yakorewe abatutsi mu cyahoze ari komine Runyinya ntabwo twagiye mu mateka cyane kugira ngo nibyo bize kumvikana reka nihutishe mu gitabo cyanyu mu gice cya kabiri cyane cyane mwise igice cy'ubuhamya abadukurikiye muri iki gitabo mwashyizemo igice cy'ubuhamya bw'uko genocide yakozwe cyane cyane ahitwa Ikarama aho agomba ko hari icyicaro cya komine Runyinya. Hanyuma rero muravuga muti nawe ubwawe washyize mu buhamya bwawe ugaragaza ukuntu ukiri umwana ngarutse kuri zanka abantu bahanaga inka ukavuga ko n'umuryango wanyu wari waragabiye indi miryango ndetse ukagaragaza ko muri rusange inka yari ikimenyetso cy'ubusabane ariko ukavuga uti muri genocide yakorewe abatutsi 1994 abagabiwe inka habi miryango yacu yagabiye ntacyo byamaze muri ntacyo byamaze waruzi ko kugabira inka byahagarika ingenga bitekerezo ino se kwa rusabane n'ubumwe nafite aho twaje tuye badata wacu witwaga bankangano witwaga bantare witwaga se bijara badata bare bahe baturage bahinga benshi mitonda bavuka benshi ntacyo byamaze muri 59 kigaragara ntacyo kana abantu bari batarerura muri 59 ntabwo abantu bari barerura nkuko cyabaye muri genocide bahari babonaga haya akantu kakiba rinze ku mutima abantu bari batarerura ngo birangire ariko ntacyo byamaze kuko abaturage basanzwe bagiye bagufashaga basanzwe ukabona bagutwikiye ukabona abaturage barakubwira ati ngwino niba bakwemereye ko hari ubwo gihe hari umuco wo guca abantu bamwe akavuga ati nimugaruke abantu bakavuga ati nimugaruke byatarerura ngo yabaye mu bagaruka data wacu baramuca yaguye muri Tanzania baramuca hari umuco wo guca abantu kuko habaga inama yo ku murenge n'abayobozi bati dore amashyi y'abatutsi bari hano bari ingoma niho twarahungiye bataba ngaho bati babemerewe bagaruke abatubabwire bagende bati abatubaciye badashaka ko bagaruka kuko tubaciye abandi bakagaruka inama igakoreshwa nandi na leta no burugumese n'umukonseye inama zarabaye hose si urazizi warazibonye kandi bonye zo zarabaye na rogisi yarazi zo nama ba burugumese wazijagamo n'abakonse bajyamo zica abantu ngo mwebwe tubabaciye mwebwe ni mugumahaga wakwemerera rero data baramwemerera ndakeka ko mwebwe bamwemerera ari mu bantu babakirwa isabe kera butare paruwasi ya sidi tarabaho paruwasi ya kansi tarabaho paruwasi ya kibehi tarabaho paruwasi ari mu bantu babakirwa yaguse mu gihumbi kimwe na kabiri ari yabye abantu benshi mu batisi mu ndamwa manuko nawe yizi saba ari umuseri bateri kandi wabo hari mu busanzwe abo bantu rero ni kenge ko naho bamenyana isabe bose ari ingaragu kuko ariko se kwicyaje byabyemeye uko abantu bamenya n'abakobwa n'abahungu ariko bari ingaragu paruwasi yebo tataremerwa itarabaho kansi itarabaho bajya ku gisabe ba rero yabye abantu batisi mu bose bari mu bati benshi kandi akora mu bwo arese ntibabarije baraza rero bari bafite abantu babyaye batisi mu bati mubare cyangwa ngabo bariko bari abo bari babo ni mu bacu barabacu bamwe maze twasiga turi imiryango nk'ibiri cyangwa itatu mu gitabo ukoresha ijambo kwigura uravuga ngo nyuma y'izo nama zo kuvuga ngo abangaba bari baratwikiwe bagahungira hano hamwe izo nama zo kwemera abagarukaho bahoze batuye n'abaciwe uravuga ngo nababaga bemerewe kugaruka ariko baba hari umuhango wita wise kwigura
kwigura byakorwaga nanda akabikora ati yo wakwemeraga kugaruka warazaga bakagucumbikira kuko inzu yawe warahiye hanyuma ugashaka inka icyo inka zose ntibaziriye niza cyo ntibaziriye none ukazashaka ikimasa ukazabwira abaturanyi bo ku murenge ugashaka ibigaragye ukatumira abaturanyi ukabaha nko gusabana bakabongera bakakwakira uwo muryango wawo uwo murenge bakakwakira mu bakasangira bakakoreka noneho ukazahinga ukazakoreka ukazongera korora bakazakoreka ukongera kubaka akazu wazabumuka ukaza bakinzigaragara ariko ubwo gucumbikira hagataho bagaho gucumbikira kuko iyo twicyuha twikiwe ngo kugira n'abantu bakwemerera ari n'abantu bari batarera ukabona bakwemerera baragucumbikiye ukazabitura ukaza ariko mbere ugatanga inzoga bitanga inzoga niko kugira ngo mubane neza ubwo abanyarwanda bavuga ngo ntanzoga itagira ijambo ubwo si ijambo ry'iyo nzoga yo kwigura ryabaga rivuga ngo iki kubashimira baragushimira bagucumbikira abantu baragusenyeye urabengeye urabashimira ugize umwana bakakwakira bakagucumbikira ubundi se ntibakwiye bagutwikira bakanakwibaka akarimura uhinze n'akantu kose ukoze batagushaka ako kanya ugize batakwigirira nabi ibyo warabibonye niwe nayo ntose 50 cyangwa se mukuru yigaga muri secondaire nari mukuru cyane mbara niwe amashuri makuru yisumbuye ko yite nabibonye bene twitse turi mu biruhuko hari muri 60 bongera gutwika muri 60 nabibonye none se ubone ko abantu bagarukaga ukagenda ugacumbika kwa kana ko gucumbikiye kwa barore barore yagucumbikiye hanyuma ntugiye icyo uvuga ugomba gutanga ikintu kivuga ko wabaye intege no kuba ugarutse mu muryango w'uwo murenge muri kumwe mu banyu niyo abantu bakaza mugasangira ikigage ni umuco mwiza nuko kandi umuco mwiza ni uwo abantu basangiye bitwaye iki ntabyo bitwaye kuko niyo ukaba umuntu ukiyubaka niko tukora ubu ngubu iryo jambo ryari ritaraza ariko kongera kubaka byibura hanyuma uwo so wanyu waracibwa aragenda yaraciwe aragenda Burundi igihe gito ibye se murabisigarana nibura ubwo bari babagiriye imbabazi zo katubyite gutyo birababaje ubwo bari babemeremwe ko mugaruka ibye nibura barabibahaye oya babituje mu muturage w'umuhutu nta nuko yatubaniye nabi n'ejo bundi hari abana bari bose hari umwana n'uwo muryango watubaniye neza n'ejo bundi hari umwana witwa Dobiko Gahamanyakije muri ubuhamya bw'ihita buharakana utwana tubiri tw'udukobwa washyikirije neza agira atya ababwira yahuye n'utwo twana twabuze iyo tujya naho tupfa azi ko imbere aho tugiye hari bariyeri abandikira agapapuro ati mugere kuri bariya aho ngaho mu babwiye ko mbazi dore abana baragenda babereka kuri bariyeri bati rudobi ko yitwa Gahamanyi n'ubacyariho bati yanditse agapapuro ko atuzi kandi atuzi koko abereka abo bana berekana ako gapapuro kuri bariyeri aho kuri bariyeri bareka batambuka abana babo ariko n'ubu bacyariho baracyari uwo muryango watuye aho kwa Ntare watubariye neza kugeza amagingo ya Ntasiri wari rwose ni umuryango mwiza watubariye neza hari abantu bagiye gufasha gutyo cyangwa ntibijyanikaye muri jenoside ukabona bari abantu mbere y'uko tugera kuri 94 muri iyo myaka ya za 60 mutubwiye icyo cyo kwemerwa no kutemerwa cyo guhakirizwa ku bantu kwigura mwabikoresheje ijambo kwigura muri rusange abantu mwavuze ko leta yakoreshaga inama abaturage bo bari bitwaye bati imbere y'izo propagande cyangwa y'izo ngengabitekerezo zo kwirukana abatutsi ngo mutareke ndavuga iwacu kuko hari se yego aho ngaho iwanyu bandi twicya ninjoro no gukeka nyaho ko hari komite ya parlement hutu itwika umutujya bakabona ko mwatwikiwe bose ariko bose batabigize mu ruhande yego ko hari ka komite kandi kari karatowe hari inama nzi ya parlement hutu bitewe tumenyezo dutuba twibuga bashaka umuntu wize cyangwa urirutse uba uyobora twa komite twaho ngaho abo bantu utwo twa komite twa parlement hutu cyangwa twatwitse tukajya dutwika n'ibyo tugenda dutwika dutwika bino hanyuma abantu bagenda batinyuka nabo bakabajyamo abandi bakajyamo kuko bagiye gusahura urubara babakina utuntu bagasahura akayi ariko igihe bari batarega ukabona ni twa gurupe ahantu iyo abaturage basanzwe ntese iyo bashaka kugira nabi bagutwikira ariko ntibari kwemera kugaruka bakagaruka bakabona gufasha kuko bakira bakubakira inzu ngo irangize wenyine ndaho inzu ya kinyarwanda utabona n'akanya ko kubaka inzu zikomeye niza zambaye kuko ntibahitaga wubaka inzu zikomeye nta buryo bagomba kubaka inzu y'ibyatsi za kera
ukayibamo hanyu kazagira ukuntu ugira suka nyuka zashaka kazi gapoye ukomakomeye mbere yuko dufata karuhuko muri iki gitabo cyawe waranditse uravuga ngo Nyaruguru ntizongera kuba igihugu cy'inka ntizongera no kuba igihugu cy'aborozi b'abatutsi byararangiye urashaka kuvuga iki barashize inka zashize niba abantu bari na mu Rwanda irunyinyi Nyaruguru cyangwa igihugu cy'inka kubera impamvu nk'eshanu hari igihugu kitagira indwara nta gushyamba rya Nyungwe ryari hegereye ryajyaga indwara nk'uko nk'akagera akabikora ni ahantu hari hari amazi buri musozi hagati y'undi n'uri hari hari amazi ntaho waga ibibaya binini ubu ngubu hateye ibyayi ibintu binini ni ahantu hari imisozi ntanahari hari bisi ye bisi bya Kigasari bisi bya Mukimba bisi bya Huye bisi bya nde twari dufite ibisi bigeze ku bitandatu by'abunazi n'ibindi nyaruguru ni ikintu cyabaga hagati y'imisozi yihariye rero ifite babyita klima yaho yihariye ukabona ahantu hari habera inka cyane baranakunze abantu baho barahororera kuko rero bahororeye abenshi baba batutsi babaye abatutsi rero undi wese waramishe niba hari abantu hakuye abatutsi benshi mu Rwanda muri Nyaruguru ntibazongeye kubaho warukoze bangahe baza 2017 muri komine zaho mu Buga kwa Miko Runyinya n'izindi nk'ibyo nk'ijatu 2017 ntabwo ni ko batutsi hazaba ibindi hazaba icyayi hazaba amashyamba hazaba amabonekerwa ntacyo kandi ko ntazajya kuba batutsi byo bihubuca na birindwi ntabwo n'inka ntizongere byarangiye iyo si yaragiye azagaruka indi sinshya tuzayibamo neza ibintu bihinduka ibintu bihe ibindi ni ko bavuga nta nka nta batutsi ba Nyaruguru byarangiye reka dufata karuhuko hanyuma tugaruke noneho by'umwihariko ku gice cya kabiri aricyo cy'ubuhamya bw'abarokokeye aho ngaho ikarama ka Runyinya uyu munsi mu karere ka Huye ni mu kanya zere ko tukiri kumwe nawe muri iki kiganiro gitabo tuganiraho ni cyanditswe na senateur Antoine Mugesera gitabo yise amateka genocide yakorewe abatutsi mu cyahoze ari komine Runyinya ariko by'umwihariko muri iki gitabo agaruka ahitwa Ikarama honorable Ikarama kubera iki usoma iki gitabo ubona abantu bo mu makomine cyara makomine icyo gihe yaba yo muri cyari Gikongoro yaba na yari muri Butare kuki hafi ya bose bahungiye Ikarama nubwo nyine bahashiriye kuki Ikarama hari impamvu Ikarama niho prefe witwaga Habyarimana Jean Baptiste wayoboraga Butare ni wabo Runyinya babo ni muri Runyinya muri Runyinya niho hantu ha Butare hegereye Gikongoro niho hantu habanje gutwikirwa abatutsi izo za komine Rwamiko komine Mubuga komine Musebeya ndetse na Marabiriya yo muri Butare amakomine nk'arindwe yose yarakikije Runyinya yagize ibikorwa by'ubwicanyi bya Jenoside imbere ya Runyinya abantu rero bose iyo bahunga bahungiye aho hantu n'abatutsi baguye Ikarama nibo benshi mu Rwanda nyuma wabibwa yabakoze ibitangazo ariko si bakabukeye ba Butare si abaturage ba Runyinya nabaguye mu makomine arindwi cyangwa umunani yarakikije Runyinya Nyakizu Gishamvu Muganza Huye Ngoma Rwamiko Mubuga na Nyamagabe izo komine zose zishwemo abatutsi bose bahungiye muri Runyinya bituma haba abatutsi barenze 100,000 abo bashoboye kwandika mu bitabo iminsi itatu mbere ya Jenoside 1985 basaga abo bashoboye kwandika iminsi itatu mbere ya Jenoside kandi bagumye kwisukasuka kuzamo niho hantu hari hatanira abatutsi benshi icyarimwe ni ukuvuga ahantu hamwe hatanira abatutsi icyarimwe si kabukeye wahora kubwira si abaturage wahora kubwira abaho ni 2023 gahe ariko abantu baguye hirya no hino niho babanje kubera ko prefayari waho kubera ko na burugumese waho yitwaga Hategekimana Deogratias yabanje gukumira ibitero by'abakuri Gikongoro bakeka ko azabarengera yarabashukaga
niho habaye icyarimo abantu bamwe bahuje benshi barapfa hasigara banze hasigara 2000 abahuje Burundi bakabashoboka cyane 2008 n'ubura ku 2000 byarenze hafi 2000 abari banditswe bwawe nawe kugiye bari 75 ubu ngubu akarere kavuga ko haguye haha bashinguye abantu 2008 hari byo muri komini byonyine niho bonyine mu Rwanda hari byo byinshi 2300 umwe mu baguhaye ubuhamya avuga ngo ikarama hakwiye kuba ku rwibutso rukwiriye abaharuhukiye mu yandi magambo uruhari kuri mwebwe ntabwo ruri ku rwego rwakabaye ruriho urwibutso ikarama batahazi hari hakwiye kuba urwibutso rw'akarere niba hari ikintu niba hari abantu baguye abatutsi benshi niba ari cyo waheraho ntitubate umubare naho wakwica abantu 200 njye kuguruye ntabwo jenoside ari imibare nubwo umubare wawuvuga iwacu hari abatwa 500 ubishe bose uvuga uti sinshaka ko umutwe abaho ukamuhora ko ari umutwe ari 500 gusa wawukoze jenoside ariko haguye 75 impamvu hagomba kuba urwibutso bihari hagomba kuba urwibutso rw'akarere ndetse hagombye kuba urwibutso mu rwego rwa UNESCO kuko ari inzibutso bashyize mu rwego rwa UNESCO aho se kucyata haba kuko hujuje ibyangombwa byose ibyo wagendaho byose ni naho honyine se wowe wakubaza abantu ati ntihabwe abatutsi benshi mu Rwanda umunyamakuru ko wabonye abantu benshi kuburana nabo ntihabwe abatutsi benshi kuruta ahandi si ukuri ati imibare ariko imibare bavuga bati aho ntihabwe miliyoni 6 imibare si yo iranga jenoside ariko nayo ni ikimenyetso niko wakubaza ati ntihabwe abatutsi hehe mu Rwanda benshi wavuga he ni karama muri Runyinya ahandi se ni hehe ko wasomye ibitabo byose babuze ukaba wasomye uko wahura nyine abantu benshi ikaba hariyo niho ndavuga ubwinshi kandi bose bose bakavukiye nabyo ndabivuga ariko ku bwinshi niho waguye abatutsi benshi kugeza hataba urwibutso bwihariye n'icyo kimenyetso kikabaho hanyuma ikarama muri buriya buhamya hafi ya bose bahuriza ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa kane ko ari bwo igitero simusiga kiza kubamaraho cyagabwe itariki 21 ni ugereranyije n'ijambo ryo wari perezida w'igihugu icyo gihe yavugiye i Butare ni ingaruka z'iryo jambo ni igitero cyari gisanzwe cyarateguwe n'iki kurimo yaje gushyushya yaje kubwira abanyabutare ko bigize ntibande ntibindeba yabivuze ku itariki ya 19 kwa kane kuri 20 bari bakuyeho uriya prefe wa Habyarimana kuri 17 nimugoroba ariko abantu bamenye kuri 18 avuga ijambo kuri 19 ati mwebwe banyabutare biti mwebwe biti nawe yari kabuke wa twaheze ibyago nawe yari kabuke waho na uriya kambanda yari kabuke waho abo niba batwaye beza tubonye natwe tubonye abantu bakaza gutoza abaturage kwica baduhemuke nuko ibyo amatekere yari kuri 19 kuri 20 haba indi nama ya prefe mushya babuga umese bose bayirimo n'ubu wari unyarimo batashye bose ndetse muri uwo mugoroba ngombaho ubwicanyi bwatangiye bukeye Runyinya n'ahandi hashyize muri Butare hari akongo hahita hashya hahita bamara abatutsi muri kwa kuzi karama mugaragaza cyane cyane ko mu benshi mu bagiye kwica abatutsi bari bahungiye karama hari abantu bakoraga mu ruganda rw'imata uru ruganda rw'imata mukanarugarukaho cyane muri iki gitabo muvuga ko n'abarukoragamo bari abantu batavukaho ese kuba abantu barakoraga muri urwo ruganda batahavuka ariko bakagaragara cyane muri jenoside hari ibindi bitabo wanditse ugaragaza ko hari aho abantu bamwe bagiye bajya guturuzwa ariko muri gahunda yo kuzifashishwa muri jenoside n'uruganda rwa mata ni muri iyo kadere ni muri urwo rwego rubibonamo kuba rwaravugamo bamwe mu bagiye kwica ikarama hari abantu bagiye gutuzwa bavuye za Ruhengeri bajya za Nyamata bajya za Rusumo bajya hirya no hino bajya no mu Mutare sinzi ko byari bagiye muri kadere ya Jenoside sinzi ko hari abantu bari bagiye kuri urwo rwego ngo kuko bari bagiye gukumira ibitero by'ingenzi bagiye gukumira bati nimutuze abaturage ku mipaka ndabaruhara amasambu icya kabiri bazadufasha gukumira inyenzi zavaga mu Burundi zikaza nk'inyamata inyamata hari abatutsi hari ikibungo hari abatutsi noneho iyo ukatuje ku mipaka abo bantu baba nko gukingira urugi rukingira urwo rugomo hagati
y'abantu bahura kandi utabashaka ntabwo nzi ko bari bateguye genocide cyangwa byari yabari komeye ko leta yabikoze cyangwa ibishaka ariko hari ibintu bimenyetso tutazi bya bigaragara hari amasezerano mpuzamahanga ariho leta y'Habyarimana muri 75 niba ntibeshya yanze kuyasinyaho bavuga ngo turwanije ni ko basirwanya genocide leta y'Habyarimana irifata abantu bate kukiyifasha muri 75 mu bihe byinshi uwe ngo ashira hari ibintu ati amasezerano byose njya sinya yenda bari bitekerezaga ubwo ko genocide zaba sinzi ko bitekereza sinzi rwego ariko icyo gihe amasezerano banzi ko ariko gutuza abaturage byo sinzi ko ndakeka ko bashaka gukumira no kubaha amasambu kugura abo bari bo bihantu ariko mu gitabo uvuga ko wari directeur uravuga ngo yari directeur w'uruganda nyamara hari abandi bamurushaga ubushobozi iby'ubushobozi sinabyibu cyane ariko yaramaze amezi make yari 93 irangira ndabarinze hari imico ibiri ibintu bibiri icya mbere ni uko abantu bo mu kazi bari bafashe bashaka gufata imyanya myiza mu buyobozi kuyobora ibigo ibutare sorwa nibo bayoboraga za universite nibo ibigo byose no mu rwanda za banki nibo bari bashoboye gutanga za kredi nibo bari bashoboye iyo myanya nabo barifataga aricyo bashakaga imyanya hari n'ikindi nawe rero ashobora no kuza muri uwo mwanya ariko we yaje mu gihe bashaka kugira abantu genocide yari imaze kwemerwa genocide yateguwe kuva kibazo bari kuvuga ko genocide yateguwe kuva mu 1988 iyi ngiyi yarangiza bamenye ko inkotanyi zizatera uhemenye ko inkotanyi zizatera muri 1988 baguye n'iki baguye n'uko intambara Museveni yarangiye bagiye kuhanabona hakomeje kuba rokiritoma guhuza n'abasirikare bandi bitoza mu bigo ndetse cyane cyane biyobowe n'abanyarwanda abitwaga bagana ko ari abanyarwanda bakabona abantu baravuga ati ahantu hazaba ikintu batabara intambara yarangiye Museveni none abantu bakomeje kwitoza n'ahangaha hafi zambara abantu baritoza batazaba intambara nabibonye bwa mbere mbonye bije hano habaga ibintu bitwa planche kinaro kuvuga gahunda y'imyaka itanu mwaka ukashyira no mu ngabo hari gahunda bari bakoze muri 77 87 baravuga ati tuzubaka ibigo bya gisirikare tuzashyira abasirikare n'aba abitwa abofisiye tuzaba umubaruza wari uyu abitwa abasoze ofisiye bazaba abasirikare basanzwe bazaba abajandarume bazaba babangana batyo icyo kintu bagikora muri 77 noneho muri 78 tugiye kubona tubona ibintu birahindutse nako gatabo kaboneka birahindutse ibintu bari bateganyije ko bazakora imyaka itanu bashaka kubikora mu myaka ibiri bikanze ikintu muri 78 mu rwanda hano bari bazi ko inkotanyi zizatera ni nabo batangiye gahunda yo gutegura bati uko bizagera kose ni nako babiri uko bizagera kose inkotanyi zitera zasanga bene babo batutsi bashize baciyeho na gahunda y'ukuntu bazabamarabara nabo bati ndetse ntimuzahite mubicira i kigali muzabicira ahantu hajyanye hirya no hino nibyo ejo sinzi umuntu wayavuze mu kiganiro ejo n'indera ndabivuze kuri televiziyo hano kuri bavuga ngo ni poroje ni werarisi ambasade werarisi niba bavuze ngo hari poroje yo gutegura ikintu poroje pilote bajya kwica abantu muri kibirira hari ahantu naho hari hahuriye n'inkotanyi zari mu mutara kuri icyo metero zingahe metero zingahe ariko ni ibintu baravuze ati muzahera ubwicanyi hariya hirya no hino bize bizagiye gutara i Kigali inyuma ni uko byagenda hari ikintu cyo kwitegura ubwo rero uwo mugabo wabwaga Juvenali ndabarinze nawe ashobora ko yaje muri urwo rwego kugira ngo ategure genocide kuko muri 78 ho byari bizwi ko genocide 93, 92, 91 kubera muri 78 bari bazi ko genocide zabo bari babyita bari bazi ko n'inkotanyi zizatera muri iki gitabo cyanyu muvugamo ibintu umuntu ashobora gusoma akibazaho mugaragazamo bamwe bagiye baherekeza abicwa bakabaherekeza bakabarenza bariyeri bakabasezeraho hanyuma mukagaragaza n'ikindi kintu nacyo kitakunze kuvugwa cy'abahungiye i Burundi ariko naho bagera bakajya bikandagira uku kwikandagira kwaterwaga n'iki bamaze kwambuka Akanyaru hari ingengabitekerezo ya jenoside yari yageze i Burundi n'ubu iracyahaba hari umuntu umuperezida waho ndadaye yarapfuye icyenda na gatatu data yapfuye bavuga ko yishwe n'abatutsi bitwa bikomago abantu barahunga baza hariya muri sidi bazana igice kegewe ni cyose barahaje icyo kintu rero abantu hazamutse ikintu cy'icyuka cy'urwango cyo kwanga umututsi yaba umurundi yaba uwo mu rwanda
bati ni mwanga batutsi ni batwicenda dai ni impunzi z'Burundi zari hari ku mupaka zacyahinda zande yandi zose zageze uhari muri byose ntizakwishyirwa ko yenda ntawuzazimenya ko zageze uhari ukomeye muri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda uru rwango rwa rwingenga bitekezo rwari mu Rwanda rwari mu Burundi ikintu kitwa uwango ku buryo kuri mwe kwambuka Kanyaru bitabaga bihagije kwizera umutekano ijana ku ijana oya ntibyabihagije ntibyabihagije kuko ashobora guhura n'isosoze zikakugira nabi ariko ne abategetsi ofisiyeri abasirikare baho n'abayobozi muri rusange ntawe bishe ariko rero abaturage bo basanzwe isosoze zaho zashobora kukwica muri iki gitabo nanone hari ikindi kintu uvugamo ariko kiri mu buhamya ubuhamya bwaba ari abantu bagera muri 10 nabangahe banditse ubuhamya bwabo bagaragazamo ko no mu guhunga kwabo harimo ikibazo cy'abana bavuga bati uyu munsi nibwo bavuga bati jyewe sinzi nibyo twahungaga hakabamo ariko n'ikibazo cyo guhunga ushakisha bawe nabyo ntibyari byoroshye ugenda ubaririza ugeze ukabaza uwo twari turi kumwe yibunaka mbere yuko batumenesha ari hehe iriya ni teme yindi ubona abatanga buhamya bakunze kugarukaho ubuhamya byabo buri muntu wese abumye ibintu uko yabibonye ni ibintu by'umwimerere nta uvuga nkundi nibibazo yagiyemo nuko hari ibibazo bimwe ubona iyo usomye ubuhamya bwa buri wese wumva bwihariye n'umwimerere ese wowe byagenze bityo natatanye na mama natanye na mama nagize na mama yanze kuza asigara n'umukecuru asigara n'umukuru wanjye wari utwite inda nkuru yanga kumuta harimo ibintu by'ubuhamya buri wese abuga ikintu gitangara ukumva ku giti cye uyu musomyi atangara wumva buri wese ari specific n'umwihariko we n'umwimerere ubuhamya n'ubwo ushyize hamwe ubundi uko byagenda ukabona bavuye Karama baragiye barakomeje dore inzira banyuze eshatu bamwe banyuze aho bahuye n'abicanyi babishe abandi banyuze aho abandi batambutse abandi barakize abandi barapfuye hanyuma ukazahura n'abantu bakora ku buti no mu nzira haguye abantu benshi cyane hari umwarimu witwa Guillaume shabaganwa yatubwiye ko abantu baguye mu nzira ni umwarimu yari umuntu wari uturutse kandi yari mukuru ati bajya kungana bakayakaya n'abaguye ikaramu niyo mpamvu nemera ko ikaramu hari abantu bageze ku 200,000 birenga ko n'undi kandi abantu baguha ubuhamya batari hamwe bakavuga ati bari barenze 100,000 kandi hari umuntu wize nayo imbeze ati hari hari abantu barenze 100,000 undi ahabwa ati mu nzira ahabwa abantu bakaba noneho ikaramu akaba ari 70,000 abandi bakaba bati 68,000 nta diferanse 68,000 n'ibyo bigihumbi na 300 byari bihari ukabona uti hari ahantu hagwa abantu benshi hari ikintu bagarutseho bahatanga buhamya nka babiri cyangwa batatu cyo kuroga amazi ngaho buryo ujya gushyira ikintu mu gitabo nuko ubo cyemera waragenze usanga byarabaye nukubaha ubuhamya bw'abantu nabwo ndabwoshye ariko byarabaye icyo nabonye badahurizaho nane nabyumvise ubuhamya bwa mbere nabonye umutabo babuze ibintu bibiri babuze ko babanje guca amazi ikaramu ngaho bari bari hari imiyoboro y'amazi kera bahari hari amazi noneho amazi barayaca abaturage amazi baciye abaturage bajya kwivomera mu migezi bashyiramo umuti uroga amazi barabaruka abantu barayareka noneho bajya kujya ibintu bitangira gukomera ikindi nabonye ni uko abana bari batanye n'ababyeyi jenoside iriho ikorwa ndabukeye n'iminsi bikurikiraho utwana twari tunyagiye mu masaka munsi na hirya no mu mashyamba utwo twana natwo badushyize hamwe batwegeranije baduha umuti bashyushya igikoma bakagiha abo bana bose barapfa ubwo muti wo gucanya babe n'izina kuko ntibahuza izina kandi birumvikana umwe akavuga ngo witwa gutya undi akavuga ngo witwa gutya undi akavuga ngo yari asize undi akavuga ngo iki n'iki ukareba uti icyo izina rye badahuza kuko bose bavuga ko amazi yarozwe byo bayahuzaho rwose n'uwo muti wahawe abana nabo bahuza ariko ntibavuga izina ntibarivuga kigo kimwe wamenya ayo ariyo umuti batamu mazi nacyo yakora imiti yasanzwe yica udukoko cyangwa se yenda bari babuzanye wihariye kuko hari ibintu by'umwihariko bari bazanye hari habaye gutegura ubwicanyi bashobora no kuzana n'ibyo ngibyo tugana ku musozo w'iki kiganiro mu gitabo uragira uti ni mu buhamya bwawe noneho uragira uti sinashoboye gusezera ku babyeyi abavandimwe n'inshuti zacu z'i Karama Karunyinya no muri Nyaruguru sinahaherukaga hari hashize hafi imyaka 4 ntahagera ugahita ubavuga abo bose utashoboye gusezeraho
iki gitabo uragishyira mu rwego rwo kugira icyo ubwira babo kirise mu rwego rwa romoro y'umwana waba utaraherukaga ku babyeyi urabona tuyo tubibuka hari ikintu kimbabaza kikanashanga kikambu urabona kuba ko mu mutatu na gatanu sinabaye iwacu najyagayo hari ubukwe hari urubanza ubundi nari ntuye i Kigali ubundi nakoze i Kigali no mu Ruhengeri mu mashuri nageze i Burundi nyiga muri Congo byo nibere i Kigali ntabwo najya iwacu nkajya icyumweru nkamara icyumweru nakonje sinahatindaga keka ari urubanza rukomeye tukarukemura kasubira i Kigali noneho abana bakaza kugusura aba mushiki wawe aba umuntu wawe abandi bakaza kugusura abana ukaba wazi ko ari abakanaka bakaguye ntituzindi ariko ntubifate maze ntuyiteho hari abana rero bamwe nari nzi hari n'abandi ba mushiki wanjye yabaga maraba noneho gacanisha iyo twibuka ngashaka kwibuka ishusho ryawe nkumva nacanganyukiwe ese agashusho mfite nakuyu cyangwa kandi ubu gafite umutwe wanjye nshaka kwibuka yasaga ati nkumva hari agashusho kaje ngo kandi nakuyu nako kumva n'izina rirakujyana sinabaye iwacu sinabasezeyeho namaze imyaka ubwo ari iby'imyaka itanu iyo nari naragiye mu nkotanyi sinari ni hariya sinababonye mu minsi ya nyuma ngo tugire icyo tuvuga sinibuka ijambo rya nyuma babuze bamugane sinibuka ubwo nababonye bwa nyuma ni ibintu bimbabaza kuko hari igihe nshobora kwishyurwa nkuko ariko babana uyu yasaga ati mu mutwe ukumva hari agashusho ke ubundi ukumva hari akakina ke ubundi ukumva ntukibutse ubundi ukumva hari utibuka hari abantu wumva utabasezeye n'ubwo utabasezeye n'ubwo icyo kintu kirambabaza cyane kuba ntubwo ngo twavuganye ijambo iri ngo muhe kugiye n'ibyo bintu ndi ntabwo nabikoze sinari mu zindi manza zikomeye nazo komesi nabonye uburyo bukoshejeho rwose ariko ukenerekana ko kwandika igitabo nk'iki bitoroshye cyane cyane nk'uko ayo mazina niho wivugira uti bamwe mazina sinkiyibuka ishusho ijya kuza ariko nkongera nkanashidikanya bivuga rero ngo no kwandika kuri genocide nubwo bwaba ari ubuhamya bw'umuryango ntibyoroshye ntabwo byoroshye ubuyobozi kuko ugomba kuko kwandika bituma ibitekerezo byose nibyo ubishyira hamwe ugasanga no kubishyira ku murongo hanyuma ugasanga harimo imyobo utabona icyo ushyira mu iki sinkiyumvise iki sinkishyizemo iki sinkimenye iki cyagenze gite kuko uracyafite ibintu byinshi ntumenye aho umuntu sinzi aho mushiki wanjye yaguye ukumva aba batatu ntazi aho baguye ndashyira aho umwe yaguye i Karama undi yaguye mu zagiye nagwa ajya i Burundi hitwa ngo demari sindahagera undi yaguye bari simbi bari kubisariye n'abana babo kareba hari umugabo umwe wawo wari murama wanjye waje agiye i Karama azanye inka ze bajya aho Musanza inka zigeze i Karama maze mwibiye mu bisi ntabwo hazigereje i Karama ahubwo agiye i Karama bimwanga mu nda asubirayo ntituzahaguye kuko yasizeho umuryango asubira kugeza i Karama ariko wenda niyo gumbuka i Karama yari gupfa ntibyo bize hari ibintu byinshi wumva bitanoze ariko iyo wandika ugira amahirwe ukumva ushyize ibintu harya abantu bari bangahe harya ababitwaga bangahe amazina yabo yari aye harya iki cyagenze gite ukumva noneho hari ibintu ugenda ukusanya wegeranya wumva binagufashije kuko noneho wumvise inzira n'injyana y'ibintu aha ngaha sindahamenya nzakomeza mpamenye iri zina sinibutse nzakomeza ntibaze ibi ngibi simbimenye nzakomeza mbibaze ukagenda ariko byibura noneho ufite umurongo ugendaho n'iby'ibanze byose ubifite kwandika ni byiza bituma byibura iby'ibanze ubigira hanyuma kuri mwe mudukurikiye yaravuze ati sinzi icyo bagiye bavugana ryaba ijambo rya nyuma ariko nk'ubuhamya bw'umwe witwa Nyiraneza Claudine avuga ko muri ubwo buhamya bwe aragira ati data yaratubwiye ngo bana banjye rero iyo mu gihugu habaye ikintu kidasanzwe hari ababa bagomba kwicwa kandi natwe turimo ntihagire ugora mama ngo namuterure afite n'umwana yavuze icyo gihe ngo ise yavuze ati yewe sha ntuze kugora mama ngo aguterure ibihe bimeze nabi icyo nshaka kuvuga wenda dusoza wandika iki gitabo ndetse na buriya buhamya ukabubona harimo abahamya b'abantu nka cumi na wabuhise mushingiye kuki muri benshi mu nkirira hato zarukokeye hariya sinabuhisemo hari twari dushaka kwitegura kuza kuzibuka Karama ku nshuro ya 26 hari utuntu hari amakuru twagendaga duhuza tugatuma umuntu uwo twigeze gutanga udufaranga dushaka duha abanyeshuri ngo bazadufashe ntibabishobora twaje kuzanika akantu igitabo ejo bundi rero turi mu nama ariko ariya makuru twagiye dushakashaka washyira hamwe amafoto twagiye dufata ko tumaze imyaka 25 wabishyira hamwe akavanaho igitabo yerekeza kugosorwa yibuka n'icyo gitabo nyinshi ntabwo n'ubu ni intango
tubyandike yewe bizatuma n'abandi babiheraho bacyuzuze ntabwo twaye nta muntu twaheje no twabuze ngo ni mwandike ni mutango uhamya dushatse tukukanika igitabo cy'uhamya gusa nubwo n'iki n'iki niko kizamera tuzamera ariko akabuhamya bwinshi naza muri imprimo niho kiri ubungubu nikuramo habwa ni mugende mushyiremo n'ubuhamya bundi bakabushyiramo ntawe twaheje ahubwo babaye bakibiranyobere kuki mutavuga ibintu byanyu bizabugwa nanjye nimutabivuga niko nababwiraga ntimubivuge ukungura abatelefoni ye bamwe ariko hari icyo byamamariye bamwe ugasanga barabuhutse nayo ntarabivuga wari utabivuga nayo ntarabivuga bivuge noneho noneho ukamubwira umuntu tugenda umufashe abyandike ni wowe ubona abafite intege nke hari abantu bagifite intege nke tugenda umubwira abyandike umufashe abyandike nta kibazo cyangwa se nimwibukiranye aha mu byangize ukumva nawe biramufashije bigiye ku murongo n'uwo mwana w'umukobwa umwe yashingiwe ni umubyeyi nk'abandi ameze neza yabaye umuntu arize yabaye umuntu tumwita koko nta mwana utagira ukwasi hanyuma mu kibazo cya nyuma mutekereza ko mwandikiye abandi mwanditse ibyanyu ariko mwandikira abandi amateka wandika uvuga wowe icyo ukora ni ugutanga ubuhamya bw'ibyo wabayemo cyangwa ibyo bagenzi bawe babayemo ukabafasha kubabyandika ni ubuhamya bwabo wandika dore mbafashe kubishyira hamwe kuko abana banyu bazabaza byageze bite abundi kuri wanyu bazabaza ahangaha niko muvuga twanditse twashaka ko ikarama hava mu bwigunge nabikubwiye hakamenyekana naho kuki hatamimwa haraguye imbaga isi ni ibihumbi 70 na bingahe ntabwo ari ibihumbi 50 nk'uko nabyumvise kuri radiyo ntabwo ari ibihumbi 40 nk'uko nabyumvise ibihumbi 70 nawe ntibimenyekane uwakubaza ati abantu b'abatutsi benshi baguhe wavuga hehe we mu rwanda naho ngaho nabyo bikamenyekana hakaba mu bwigunge ntitukabwira n'abantu bakaza bakareba bake bake barahageze bakubwiye bise bushinja iraje rwose iyo rero kumubona ambasaderi bashaka kuhagera sinzi niba barahageze b'abanyamerika barazi bamwe barabizi ariko ntibirafutuka sinzi niba barahageze ariko niba kumva ko yashatse kuhagera dore twashaka ko biva mu bwigunge abantu bakamenya ko icyo kintu cyabaye gihari twagikoze kikamenyekana ubundi tukagira n'amateka yacu bakamenya naho ko na mbere bari bafite amateka mbere yo kuba yo kwicwa bari abantu n'ibyo bakabivuga bagitwa ari abantu bakanabivuga mu buhamya bwabo ukuntu umwana yirera bakavuga mu buhamya bwabo ukuntu umwana yabaye umutware w'urugo bakavuga ukuntu umukobwa ashyingirwa adafite nyirasenge adafite nyirarume adafite nyina wabo adafite iki akabyara adafite umuntu w'igikomo bakabivuga abahate ibyo bintu bakabivuga bakavuga ubuhamya bakajya ukuntu babayeho muri ibyo bintu ukuntu ingo zisenyuka kuko zidafite gihanura bakabivuga ibyo byose ni amateka yacu bikava mu bwigunge bikamenyekana bati hari ibibazo hano abafite ububasha bwo kubifasha abafite uko babikemura bakabikemura ndashaka ko ikintu ntabwo yabarishwa kuko turiho twibuka rwose ndabona ngiye gusoza nshaka kubasaba abantu bakize jenoside ntibari bakwiye guhitanwa n'ishyano rya koronavirusi wakize jenoside ugashobora kwikira ugahitanwa n'iki kintu umuti wacyo uragaragara wowe ukurikiza amabwiriza ya leta ariko kurengana warakize jenoside cyangwa wihije igihumbi ntari kugereranya rero wihije kwirokoka hagombye guhitanwa n'ishyano ryitwa koronavirusi noneho ntamafuti iki ngiki kizarangira ariko gikuru kukirinda niwe agisida zibaho ugashobora kwandura bya agisida ariko kwihangayika cyangwa kujya mu bintu kurikiza amabwiriza ya leta tubone ko ubwo warakoze jenoside ukarokoka ukazashyuka abantu ukazongera kwa bantu kugeza utaba abantu ukabyara n'abantu bakabyara murakoze cyane agisoreje ku ijambo ryo kororoka ryo kubaho kandi koko iki ni igihe cyo kwibuka ariko kandi duhobera ubuzima twongera kwiyubaka reka tumushimire kandi nk'uko abivuze byandikirwa kugira ngo ejo ejo bundi hatazagira n'unabikerenza n'unavuga ngo ariko ibyo bintu koko byarabaye ariko ibintu byanditswe kandi bikandikwa n'ababibayemo bikandikwa n'abo byabayeho bikandikwa ubuhamya bugihari bw'ababivuga babibonye kugira ngo nta cyazakomeza uyu muco wo kwibuka nko kuba hari inyandiko zabyo turamushimye.